neke irangiza ivuga ngo hari nabasinye turaperereza dusanga barabihakana rero sinzi rero muri iriya minsi wakwibaza ngo hagati y'itariki 33 z'ukwa 5 n'esheshatu z'ukwa 6 neke yari zengurutse abo bantu bose ariko aba imikono yazanywe uzu mubare wayo buri muntu yasabwaga 600 hari abaregeje bazana 900 abo bantu bose muri icyo cyumweru waba ubahamagaye abantu benshi bahuriye kuri iki kintu cyo kuba abantu 12 batari kuri liste y'uturere ari abantu batageze mu turere twose ariko wenda ngiye kuri Diane Shima Rwigara ndabona we harimo ikindi cyuko yatanze icyemezo cyuko ku mikono uretse ntacyo icyemezo hera ku cyemezo mu mwanya w'icyemezo cyuko atakatiwe n'inkiko we yatanze kopi y'urubanza rumugira umwere cyangwa rutamukatira yego ashobora kwerekana kopi do jijoma ariko either wenda hari urundi rubanza yigeze kugira ntawe ubizi cyangwa se na nyuma yaho na nyuma y'urwo kuko ntabwo yazanye kopi do jijoma y'imanza zose yaba yaragize hari n'iziri pending ashobora kuzana urwo yatsinze par exemple ntabwo rero bivuga kandi kopi extra itangwa na pariki ntabwo rero kandi kopi do jijoma ntabwo ari ya pariki ni y'urukiko wabyumvise ikindi ni mu mwanya w'icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko nibyo twitaga umwimerere bw'inkomoko yatanze inyandiko y'ivuko acte de naissance ariko barabizi nyine ko rimwe ni Rwigara Sénapolo baturuka ku Kibuye bamaze imyaka myinshi muri Kigali yavukiye muri Kigali mu Kiyovu mu kagari ka Kiyovu nyine yavuze ati arutazi ko ndi umunyarwanda ariko ko yabayeho n'umubirigi ariko ni ibyangombwa bibiri icyo kuba nta bundi bwere gihugu ufite n'icyo kuba uri umunyarwanda w'inkomoko ariko kuba ari inkomoko ntawe ubidutaho tubikuruye cyane niya nesansi ari kuyihora kuko yiyamamaza pasiko yavutse yaba ari ikimanuka se ni ngombwa nuko uvuga ngo uzana ibyangombwa kuriho ndeba ariko ntabwo ari perezida wa mwangi ni neke neza ibyangombwa ko atabizanye keretse yavuga ati Kagame yimye ariko nawe si bitanga yavuga ati yamwimye ibyangombwa byo gutanga iyo Diane ajya kuri parike agasaba extra yajya kuri pariki agasaba extra akajya sinzi kiriya kindi aho bagikura niba ari muri NIDA hanyuma akagira agakoresha n'abantu credible ntibamuhangike abo yatumye Gisagara na Huye cyari kuba byarangiye rero urumva ariko nyine Rwanda classified yo ni amaseri menshi cyane ntanubwo tuzapfa no kuvuga nari ngisanishije n'ikitwa amategeko kugira ngo wenda bibaye bigaragara ko hari ibyaha byavamo Rwanda classified yabibonye izindi nkuru mu mategeko ntabwo biri bintu bishobora kuvamo ibyaha inyandiko mpimbano oya nk'ibyo byo guhimba indangamuntu itabaho icyo byageze umuntu kuri ibyo bya kwandika indangamuntu ni ukujyana impapuro kujyana ikicupuri naho indangamuntu idahura n'amazina byo ni ukubireba icyo bita opportunité de poursuite kuba nta gishya tubonye ku bakandida ni ukuvuga ngo aba 2017 n'aba 2024 bivuze iki tandukana na babandi babeshya ababona ishwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe Jaras Official TV twongeye kubana namwe turabasuhuje kandi tubifurije ibihe byiza aho muherereye mukomeze kumererwa neza nicyo tuba twifuza cyane kubera ko iyo mutameze neza ntabwo natwe tuba tumeze neza ariko mumeze neza natwe tuba tumeze neza so Karegeya Omar Jean Baptiste n'ubundi mumenyereye ndamwakiriye muhi kaze muri Urban by City Blue niho mbanza kumuha ikaze kuko niho tuba twicaye ariko kandi no mwisi bidafatika nana muhi kaze cyane rwose
kuba dukurikira ku isi yose imana twiti si bidafatika ntago navuga ngo abantu dukurikiye baraha kuko ntituzi ijana ku ijana ntago tuzaho bari abantu bose ahantu bari ntago turabonana ngo turabukanye twumvane Abantu bari mu birwa ugasanga umuntu ni inshuti magara ya yisize amarange ariko kuba mwabonana ntibishoboka cyane ariyo giterwa inkingi nkabari za Korea Korea za Brazil arewe Canada wenda Canada niyo travisho kwa kugeza na America ariko se za Peru bari za Sydney Australia ariyo benshi cyane So rero reka mwese tubasuhuze abari muri Afrika mu Rwanda imbere namwe ntago tuba tubarengeje ngohe turabizi ko audience nini cyane dufite ariyo mu gihugu imbere So rero nibyo ni ikinyarwanda tuba tuvuga nayo mpamvu tuba dutangiye gutyo karegeya umeze neza ndaho bisanzwe mu rugero ko ka gripe kamaze iminsi karanyibasiye yego sinzi niba ngira ngo bo ibihe bihinduka ariko no ku cyumweru buriya ku itariki ebyiri nsa naho nananiwe cyane kandi nagenze umuhanda w'ivumbi ngano hamaze gucya nyuma ya saa tanu nibaza ko byombi bishobora kuba byaraho ya nibyo Anyway, ntago bitubuza gukora n'ubundi tugira ibyo tureba ku biba bihari cyane cyane ko twe tureba ku makuru tukayakuramo amasomo muri ako kazi kacu nyine cyane rwose niko bimeze ngira ngo ku munsi w'ejo nibwo NEC yashyize hanze urutonde rw'agateganyo rw'abakandida bemewe cyangwa se wujuje ibisabwa ibyasabwe na NEC mu bakandida icyenda bari biyamamaje ku mwanya wa perezida cyangwa se bifuzaga kwiyamamariza ku mwanya wa perezida batatu gusa nibo babashije kuzuza ibisabwa ntabwo ariyo bo irangaje ku mihanda mu magroupe bavuze bati bateruye liste muri 2017 bijya gusa niyo pe ariko ntago bateruye nyine ngo nyine uko ahubwo uko babyujuje 2017 bari bamaze kuba basiniya n'ubu babyujuje waje n'ubundi byuzuye ahubwo cyaba gitangaje cyane nuko hari abantu bari bahari 2017 batari kubone batongeye kuzuza ibisabwa yego kandi n'ubushize nabwo nabwo byarabaye ariko hari impinduka nyinshi zabayemo yes yeah so rero ndagenda ngenda umuntu kundi wenda dufashe kugenda dutera imetero nisunze zimwe mu nkuru zagiye zandikwa nyuma y'uko NEC cyangwa se komisiyo y'igihugu y'amatora ishyize hanze urwo rutonde wenda mpere kuri barafinda ni nawe misengwaho uyu nguyu NEC yagaragaje ko list y'abashyigikiye kandidatire ye atuje nibura abantu 12 bafatira indangamuntu mu turere bazatora iyo statement yavuzwe kuri bose donc kuba taremerewe bose icyo ni cyari kibazo yari condition 12 nibura bafatira indangamuntu mu karere kamwe bakaba ni kuri tsera yako karere yego komisiyo igaragaza ko hari aho usanga yarashyizeho amazina ariko nta nimero z'indangamuntu z'abamusinyiye yego mu gihe hari abashyizwe ku lisiti hariho amazina na nimero z'indangamuntu ariko nta mikono yabanyirazo iri izina nimero z'irangamuntu umukono none we hari ahari izina ntarangamuntu cyangwa izina nta mukono nta mukono icyo ngicyo nicyo barafinda kuko ngira ngo nta kiri special ariko neke irangiza ivuga ngo hari n'abasinye turaperereza dusanga barabihakana rero sinzi rero muri iriya minsi ahantu muri rusange aho ba abakandida bose bagiye bavugwaho iryo jambo ngo twara perezida usanga bataramusinyiye wakwibaza ngo
hagati y'itariki 33 n'esheshatu 33 z'ukwa gatanu n'esheshatu z'ukwa gatandatu neke yari zengurutse abo bantu bose ngira ngo sibabahamagara se ariko aba imikono yazanywe uzu mubore wayo buri muntu yasabwaga 600 harabaregeje bazana 900 abo bantu bose muri icyo cyumweru waba ubahamagaye kubahamagara nimero se zari bagaziriho oya iranga muntu yihari iranga muri nahari mwirondoro umuntu uraboneka okay oya bashaka gukoresha bafe komisiyo ishaka gukoresha system yego sapa bagahamagara Aroni kanaka tubwire wasinye kanaka yego hari nuwo bavuze ko abamusinye bagaragara no kunonde z'abandi basinye n'abandi Okay, urumva rero ibya barafinda nuko utabisomye neza. Donc harimo gusinyirwa n'abantu n'amaranga muntu. Hanyuma gusinyirwa n'abantu amazina ntaranga muntu cyangwa amazina nta mukono. Nta mukono. Okay. We nta ndanga muntu zitabaho. Ari uturere atabonyemo imikono za Nyabihu kuba tujuje 12 bazatorera muri ako karere yego okay urumva rero nyine ariko yari yagerageje uturere barafinda bura ntago ari twishi cyane nubwo ariko turenga 10 turenga 10 ni Nyabihu yego Musanze Nyagatare Gakenke Kirehe Rubavu naho nyari 12 Rutsiro naho Bugesera na Ngororero ndetse na Kayonza 12 urumva rero ntabwo yabashije kuhagera nibyo twavugaga tuvuga ati rega n'ubushobozi burakonta capacity yo kugera mu turere twose ntabwo ari buri mukandida uyigira ariko ubwo rero ibyo ni ability y'umukandida yego nyine ubushobozi disability ubushobozi bwo kugera mu turere twose kuko niyo watumayo utumye yumuha transport cyane ntabwo ari ibintu byoroshye rero mu turere twose barafinda ariko yari yakukuje nari nzi ko wenda hari buze kuzamo ikintu kivugwa ku bijyanye n'indwara zo mu mutwe yabikubwiye ko yari politiki nta n'umuntu wavanwemo n'igipapuro cyo kwa muganga oya muri raporo ya nek nabyiyumviye nta numwe bavuze bati yazanye igipapuro cya muganga utemewe cyangwa se abaganga bagaragaje ko arwaye icy'ubuganga icy'uburwayi ntacyo bigeze babona nk'ubusembwa yego okay wenda reka ne gutinda cyane kuri barafinda yari yagerageje kujya akora ama interview avuga ko nahabona amahirwe n'asa niyemererwa ewa agomba guca impaka ariko ubwo yavuga ngo tinga y'ubwenge ubwo nyine turayihombye naho ubutaha tinga y'ubwenge turayihombye politike yo mu rutirigongo ingingo 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika 2020 ku isi ubwo isi nayo irabihombye okay abantu benshi bahuriye kuri iki kintu cyo kuba abantu 12 batari kuri liste y'uturere abantu batageze mu turere twose ariko wenda ngiye kuri Diane Shima Rwigara ndabona we harimo ikindi cyuko yatanze icyemezo cyuko ku mikono ntacyo icyemezo hera ku cyemezo mu mwanya w'icyemezo cyuko atakatiwe n'inkiko we yatanze kopi y'urubanza rumugira umwere cyangwa rutamukatira yego kuko idosiye yabo si nibwo kuko yarangiye icyo nibuka cyo nuko ministri yarwikuye mu rubanza icyo gihe nabwo natangiye nashatse nimero ntangiye kumaza ese bivuze ko mwatsinze ese bivuze ko mwabaye abere bimeze bite ntabwo irago icyo gihe ntabwo yansubije ariko ministeri yikuye mu rubanza so ntibigeze bakatira oya hanyuma ariko ibyo ntibigira ngo ntabwo bihita bivuga ngo extrait judiciaire nibwo urayibonye ashobora kuba yaratinye ko extrait itinda kuboneka icyo ni kimwe cyangwa gutinya ko atanayibona kuko
bibaza iminsi ariko biratinda icyo cyo kirashoboka nubwo wenda nk'umuntu ubu wari ufite umugambi abizi aba yarishatse hakirikare kuko imara amezi atatu cyangwa atandatu yagomba kwishaka mbere ariko ashobora kuba yarabonye iminsi yamugendanye aho bati ko zitinda kuboneka reka mbere kuko ntigeze nkatirwa n'inkiko kandi ko pidojoma koko ntimukatira ari cyaje papuro n'igisabirwa kwirembo yego ariko biratinda ikindi nuko ikindi nuko extrait ashobora kwerekana copie de jugement ariko either wenda hari urundi rubanda yigeze kugira nta ubizi cyangwa se na nyuma yaho na nyuma y'urwo kuko ntabwo yazanye copie de jugement y'imanza zose yaba yaragize ushobora hari n'iziri pending ashobora kuzana urwo yatsinze par exemple ntabwo rero bivuga kandi copie extrait itangwa na parike ntabwo rero kandi copie de jugement ntabwo ari ya parike ni y'urukiko wabyumvise ikindi ni mu mwanya w'icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko nibyo twitaga umwimerere bw'inkomoko yatanze inyandiko y'ivuko acte de naissance ariko barabizi nyine ko rimwe ni Rwigara Sénapolo baturuka ku Kibuye bamaze imyaka myinshi muri Kigali yavukiye muri Kigali mu Kiyovu mu kagari ka Kiyovu nyine yavuze ati arutazi ko ndi umunyarwanda ibuka ko yabayeho n'umubirigi ariko ni ibyangombwa bibiri icyo kuba nta bundi bwenegihugu ufite n'icyo kuba uri umunyarwanda w'inkomoko ariko kuba ari inkomoko nta ubidutaho ariko akeneye icyangombwa kuko ni nka kwa kuri yavuze ngo ubundi se yashaka tubikuruye cyane niya nesansi ari kuyihora kuko yiyamamaza pasiko yavutse yaba yaravuye yaba ari ikimanuka se ngo nuko avuga ngo zana ibyangombwa kuriho undeba nawe yaberetse ati naravutse ariko niyo ashaka avuga ati nuwese natakariye ati ntaravutse wenda kukeza acte de naissance nuko ibigaragaza ababyeyi naho mwavukiye ko ari mu Rwanda acte de naissance nicyo yakamufashije ariko burya ariko ubwo yatanze yivuko niyo yandiye kwa muganga ati oya acte de naissance birashoboka hari attestation de naissance yo ku murenge hakaba na acte de naissance yes ariko acte de naissance niyiremereye niremereye kuri attestation nuko icyo yasabwa gase kiro cyo ngo ki ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko ntago nakimenye kuko ntago ndagiraho ntaho ndajya ngo bakinsabe umanza bagisaba muri neke gusa ntaho ubwo ni muri bare abashaka kwiyamamaza ngira ngo okay nawe ngira ngo mu turere Kamonyi Gatsibo Gasabo Musanze Nyagatare Burera Nyabihu na Kayonza nawe ntago yigeze abona abantu imikono ya 12 ntago buzu bari kuri liste y'uturere bazatorera yego ibyo urumva nawe ni nk'uturere nawe turavuga yavuze ko ubushize yari yakibajijweho cyakiri kijyanye n'imikono y'abatakiriho bavuga ati nubundi ntago byari byo yavuga ko ngo yari yazanye ngo abakubye bari hafi kurenga abo basabwa kuko ngo bari barenze 1200 ariko style nabwo ni ukumenya ese ubushize bwo ninde muntu ko birashoboka nuko ureba ikipe ye ninde ni bande atuma ku buryo bashobora kuzana amaranga muntu y'abatakiriho ibyo nabyo birashoboka ntabwo wavuga ngo totaruma fo ahubwo birashoboka paraporo yabo yatumye kuri firidi umushakira imiko kuko si we wajyayo hose ashobora gutuma umuzembe umuntu w'umunebwe akagenda akicarira mu nzira noneho akagenda areba cyangwa akajya nko ku murenge akavugana na wa muntu urangisha ufite amarangamuntu mu idirishya izabuze ba nyirazo agaterurizo kumva ugasanga muri zo harimo abatakiriho icyo kirashoboka cyangwa se mu ikipe akaba arimo ababikorera ubwende ibyo ntabwo twabyibagirwa ushobora kubikorera ubwende cyane ushobora kumutuma kugusinyishiriza ariko atari wowe azatora niba atazagutora se niba afite umukandida ashyigikiye wowe yakuzamura mu kuzihe nyungu niza amafaranga icyo upfa ni umukono kandi ufite mekanizime yo kubiverifiya ku buryo bwo kuba porofeshono yakabikoze iyo porofesiyo yo gushaka imikono ibaho
bayiga hehe yegzerso hehe niye company kitse wabishinze company mufitanye amasezerano itabyuzuza ukajya ukajya kurega mu rukiko rw'ubucuruzi wemeye kumbonera imikono ntuyizanye nuko ubanza ukamenya ngo akoresha abantu iki abizeye ku kiye kigero bamukunda ku kiye kigero bamushyigiye ku kiye kigero ibyo ni ibintu byose ugomba kureba yeah yes eh akuko niko ni kure uremeye ndemeye kabisa eh ni kureba muri no document ya neke ko yanayishyizeho nayo ubwayo cyo kiza rwose babayishyizeho bakwereka Herimani oya rwigara ntago turarangiza eh huye na Gisagara bavuga wiki huye na Gisagara eh oya huye na Gisagara nayo iri muri twaturere eh oya ni huye na Gisagara se gusa we ni umunani no turere umunani ego ariko kuri huye na Gisagara ni special eh ha eh ntago ndabikubona huye na Gisagara niho harimo hariyo amaranga muntu adahura namazina eh cyangwa amaranga muntu atariho munini da eh niho nkubwira rero nyine ngo ni ni bantu biranga muntu ni imibare harya ringa 13 yego 13 eh ni iranga muntu ari imibare 13 rero usho kugenda uko umuntu kamutuma Gisagara yagiye rimusambira kwigirira atya akajya kompoza imibare 13 noneho akazamo izitabaho izitabaho ni izi ushobora gushyira ushobora gutangiza kabiri cyangwa se ishobora kubaho itaratangwa cyangwa se wayihawe atakiriho wa mugani nkuko ariko ntabwo bavuzemo batakiriho ni izitabaho cyangwa se iz'abantu batabaho z'abantu batabaho oya apana bapfuye tubitandukanye ntabwo batari ariko ntabwo wagasomye neza kuri huye na Gisagara ni defo ebyiri indangamuntu zitabaho zitagaragara muri nida ubwo ni zitaratangwa cyangwa zitigeze zitangwa cyangwa zasubijwe akandi ntabwo ndi kukibuka niba ari inkuru iri gusoma uwo muntu wayanditse ibyo yabyibagiwe kuri Gisagara na Huye bavuze ibintu defo ebyiri kwadeye ko birimo ku mikono muri liste z'abamushyigikiye mu karere ka Huye na Gisagara indangamuntu zabo ntizibaho ntizibaho muri nida ntazi hari yego hagaragaye kandi zimwe mu nomero z'ikarita ndangamuntu zidahuye n'amazina yabo yanditse kuri liste y'abamushyigikiye urumva ko warunjije ari mu nkuru yayigiye warunjije kandi bwiza nange yari yanjijishije ubwo bwiza nabo babimenye ko babaye abazemene babaye nk'abo ngabo Diane yatumye ndumva ngo iyo ni ko ka special niyo no kuvuga ngo ushobora gutuma umuntu akagenda kwicarira mu kabari agahimba none agahita avuga ati aha Karegeya Jean Baptiste Omar inimero inomero rimwe 1986 ubwo angize w'1986 kandi yange ari 1972 ntago bira matchinga guhimba inimero z'amaranga muntu muri nida bakavuga ati yintibaho kandi yo logiciel birashoboka ko byanze bikunze na neke iba yaccessingaho iriho cyangwa itaratanzwe hanyuma hakabamo no kuvuga ngo ushobora guhimba inimero nkuko nka MTN ba nk'inimero ya telefone MTN cyangwa Airtel yego ni imibare 10 ushobora gukomboza byanze bikunze bishobora kugwa ku mubare ushoboka cyangwa ukagwa ku utaratangwa icyabaye rero byombi muri macya abo bantu yatumye Huye na Gisagara barahimbye bahimbye zimwe zitaratangwa izindi ziba izidahura n'amazina bashyizeho kumwe nari nkubwiye nti ukandika ati Kalisa Hassan washyira irangamuntu Kalisa Hassan yavutse muri 50 washyira irangamuntu ukamushyira ko yavutse muri 80 bihita bipfa abo bantu rero nicyo nshaka kukubwira ngo yarabize ku kiye kigero nta namubajije ariko nansubiza nzababwira nuba ngo ni wa muntu wagiye muri laboratwari gusa akicara ati imibare 13 kwacu amazina Musonera Gustave akagira ati rudakubana Emabure aho ayo ni amazina y'abanyarwanda turayazi ariko kubera ko mutavuganye ukaba amaranga muntu atamacinga ugasanga ahubwo umugize n'umugabo yari umugore hahandi hari umunani abagore harya ni 7 umunani ahubwo nyirawo oya ngiye umugabo ni umunani eh umunani inyuma y'umwaka habanza
rimwe ivuga niba ari indangamuntu ya mbere ufashe hagukiraho date de naissance hagukiraho igitsina kubagabo ni 8 kubagore ni 7 none ngo urumva ibikoze gutyo ushobora gushyira washyiraho 7 ari umugabo biba bipfuye ku izina ry'umugabo cyangwa se ukanahubuka ugashyiramo na za 5 kandi hari ya buri ya mwanya umubare wa 6 ugena igitsina ni 7 cyangwa 8 nta muntu ufite indangamuntu hari hatanditse 7 cyangwa 8 so rero ubihimbye babihimbye muri laboratoire wicere mu kabaru kavuti si mikono 12 bahuye 12 bantu none akabanza amaranga muntu none akagenda ayita amazina uyu bamwita Rukara abagore ni 7 uyu bamwita Rukara Eric uyu bamwita magufurisha drake urumva ugenda uhuza gutyo tu wabijyana urumva na neke ku munsi wa mbere ibyo ntiyahita ibibona ndabisaba kuzagenda ugakora isesengura se koko karegeya indangamuntu ye ni kangaye ese indangamuntu nibyo byabaye muri make amarise yahuye na abasinyi Diane Rwigara muri Huye na Nyamagabe bose ntibabaho yego nta nabo mbese nta nabamusinyi ufi sibyo sawa indangamuntu ni danira itanga cyangwa se izina riri indangamuntu itari yaryo abamusinye rero aho rero ugomba kwibaza ngo ni bande yohereje bakora bate nge nibaza ko ubutaha ahubwo buriya ni nakaraka kagomba kuvuka ubutaha gusinyisha hakabaye hari ama company abyidesida akabyishyiraho kongera uti ku mukono umwe n'ibihumbi 50 ni nkuzanira imikono 12 n'ibihumbi 600 uwo nguwo yazana ibya pirate ingaru kaburana none batuma abandi ubundi ni bande bagombye kuki kuko icyo ni ikibazo kuba kandida libre iyo ari abava mu mashyaka kuko amashyaka menshi yo ari representé mu turere guhita niba byemejwe n'ishyaka mukavuga ngo chairman wahuye 12 arya abo mu mashyaka kumanza ari muwe kesa bashobora kuba ari bakeye ariko birakorwa n'ishyaka nta ndwa ari nk'uwa kandida abigirukamo komite y'ishyaka niyo ikora ibyo ninde duhagarariye muri Rusizi 12 ariko umuntu ku giti cye urumva uri kwikiriza ariko iyo kampani nayo wagombye kuyishinga kampani ikora rimwe mu myaka itanu dufite amakampani izikora ibindi dufite amakampani y'abakomisiyoneri dufite amakampani ya event organizers ayashobora kongera wiyashinga mu gihe cy'amatora cyangwa se kampani izaherekeza umukandida ipatana kumwamamaza igapatana no kumushakira imikono bakavuga ngo patana imikono ninemererwa uzapatana kunyamamaza akaba ari nuza step by step noneho byapfa hapfa imikono bikabinga ukaba wimye rya soko ryo kwamamaza wara tucyanzuye gute kampani uteganya ko yakwamamaza yituma imikono nibyemerwa muri neke ube na ya kampani ibona isoko urumva ko nibura nyamara kantu ni kuko urumva watumye kampani ntabwo yazana indangamuntu idahura n'izina rya nyirayo hari Mbanda Jean uyu nawe ntiyigeze asinyisha abantu bashyigikiye kandidatira ye mu turere 27 utwasinyishije nitwo dukeye ni duke Gasabo Bugesera Kicukiro rwose musaza yashyigikiye dutatu gusa nta kindi bamuvuzeho n'icyo guza ibindi byari byuzuye kabisa niko no uturi twose ntiyishoboreye Nyarugenge ahantu avuka kwe hari udukorera ngira ngo ashobora kuba yarasigishije nk'ahantu afite abantu Bugesera se sihaba oya nyine Bugesera niho aba Kicukiro yituyemo na Gasabo yituyemo ariko Nyarugenge ayivukamo ariko se nayo ayiburema ariko n'ahandi yagomba kuhagera ni cyo cyonyine muri make ni we wagerageje yari yagerageje kuko niba ari cyo niba ari yo defo gusa yo kutuzuza imibare ngira ngo we ni kutuzuza imibare undi ni Hakizimana Inosa uyu nawe ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu karere ka Nyagatare Gatsibo
Bari kuri liste yitwa turere eh aha buretse gatoya ubu ni wa mwarimo wa nyabihu yaragerageje kabisa donc 28 twose yatugezemo yatubonyemo abantu ni na 7 ko nakirehirimo nyagatare gatsibo kirehe nabyo ntacyo ahandi hose yabarabubunye aha yari yagerageje eh yarakutura gusa niwe ufite abagaruka kuri liste irenzimwe ah ibyo birimo ntuza rero eh harimo abagaruka harimo abamusinye basinye nabandi basinye nabandi ah hajya niwe wagiye wahise watrashe kubona washatse kubonana nabandi nyamakuru ineke itaramwakira we umwe eh sose umwe warakoreye ingara n'umuseke eh washatse no kujya kuvugana n'abamotari eh umwe warugiye gukozanya n'umupolisi yashatse gukora ikiganiro rwose bataramwemera atari ko ibyo bintu ukora ntabwo byemewe buroje mu mwaretse nkabivuga hari n'uyu Herman Imana irareba we nta numwe yasinyishije uyu we ngo nta ibyo bikoro ntibimurebe eh nta nakamwe baravuga ko atatanze imikoro y'abantu 600 ubwo gire ntana nta numwe yaze ndabaza tubundi iyo mikoro mumbaza ni iyiki ko nshaka ubwami we mwashaka kugarura umwami ntabwo birimo namubeshyera ibyo gushaka kugarura ubwami ni kera ni kera none bambwiye ati sinyisha abantu bakuzi ati reka reka ijwi azana ibindi imikono reka reka ok ngira ngo nabo ngabo wenda na undi muntu ntavuzeho ni Thomas wa amazina ntabwo ari ibyo bintu bagiye bazira nibyo birimo amasomo ofete mbere yuko wenda uduha amasomo mu mategeko ntabwo biri bishobora kuvamo ibyaha kuko nabonye hari abantu bavuga bati ubwo hari abari bakurikiranwa na ribu inyandiko mpimbano ibiki se inyandiko mpimbano oya nk'ibyo byo guhimba indangamuntu itabaho icyo byageze umuntu kure ibyo bya kwandika indangamuntu ni ukujyana impapuro kujyana ikicupuri naho indangamuntu idahura n'amazina byo no kubireba harya barafinda we byari bimeze bite barafinda gusinya habiri byo sinzi niba bihanirwa ibyo ntabwo abasinya habiri ngo byaba icyaha byaba ari ikibazo cya maronetote y'uwasinye ahubwo kuko ntabwo wamenya niba hari ahandi yasinye ariko kuvuga ngo nanditse irasubiza jire ugashyiraho nimero itari n'abatarasinye ntabwo ari ikibazo kuko urumva ko barafinda we hamwe harahari hari izina nta ndangamuntu cyangwa izina nta mukono n'irangamuntu nta mukono oya ntabwo ari nk'uko bibi byaha babareke kuko amatora si ibihe bisanzwe nta mpamvu ubwo se ribu ntabwo yabijyamo ariko se amategeko se areba ibihe ariko oya amategeko ntabwo areba ibihe icyo bita opportunité de poursuite icyo cyaha gitwaye iki kirazana danje yakirangana iki so ku buryo ushyiramo imbaraga cyangwa se no kureba intention umuntu yagikoranye yari muyihe mudu iminsi mikeya kandi akeneye kuba kandidatire yakwemerwa agaca iyo ubusamo ugiye muri ibyo bashira oya ni ubwo ni kugira ngo nyisanishe urabona n'ubundi ibi bibiri biri kuba hakurya y'amazi hari Rwanda Classified kandi wabonye ko mu nkuru yasohotse ifite aho ihuriye na Rwanda Classified bavuga bati Kagame yangiye Diane nta wundi bavuze Diane niyo bita ngo bamwita niba ari main challenger nta wundi bavuze vraiment nta nubwo bavuze mbanda nta nubwo bavuze se kikuboreka nayibonye kuri flash bayita flash africa ariko ntabwo ari perezida wa mwangi ni neke nzi ibyangombwa ko atabizanye keretse yavuga ati Kagame yimye ariko nawe si bitanga yavuga ati yamwimye ibyangombwa byo gutanga iyo Diane ajya kuri parike agasaba extra yajya kuri pariki agasaba extra akajya sinzi kiriya kindi aho bagikura niba ari muri nida hanyuma akagira agakoresha n'abantu credible ntibamuhangike abo yatumye Gisagara na Huye cyari kuba byarangiye rero urumva ariko nyine Rwanda Classified yo ni amaseri menshi cyane ntanubwo tuzapfa no kubona nari ngisanishije n'icyitwa amategeko kugira ngo wenda bibaye bigaragara ko hari ibyaha byavamo Rwanda Classified yabibonye izindi nkuru ubwo yanyibye nyemvuga
Nina nukureba nyine opportunité de poursuite. Anyu icyaha cyakozwe gifite danger ingana iki? Kuri société. Ahubwo. Utangiye gukurikirana nabi mikono n'amatora tutarayajyamo. Na Rwanda classified iri hari ihengereza imeze. Simbizi byo ni uburenganzira bwabo. Ariko reka nta gihugu na kimwe gikurikirana ibyaha byose bishoboka. Bakora ibyo bashoboye. Reze ari aho keretse buri sibo ibamo ribo umukozi wa ribo. Hanyuma se ngaho imagine kujya gukurikirana imikono hano hepfo hari urumogi hari uri kwambutsa akanyanga hari uri kuviyora abana cyakoze hari uri gutwika wajura reka ariko ye ntabwo simbizi ni uburenganzira bwabo ariko nanjye ndabizi ko nibyaha bafite uburenganzira bwo gukurikirana ntabwo bakurikirana byose kubera iki umwanya ubushobozi bw'amafaranga ubushobozi bw'abakozi barangana iki sibyo se harya buri murenge ugira umukozi wa ribo umwe se yarenga umwe se ararenga okay barenga batatu ibyo ni ibintu byakurikiranwa mu bundi buryo cyangwa regana neka yabagira inama ntabwo ibintu byose ribo ijya mu bintu iyo ribo ibonye ibintu ijyana parike ikajyana mu umucamanza akajyana amageragere yego amageragere se zingana iki tuzagira amageragere angahe jusque quand oya hari ibintu ushobora guhamagara umuntu ukamugira inama ubutaha uzagire gutyo uzagire gutyo na Diane bakamubwira ati hamagara abantu wakoresheje Huye na Gisagara tubahe gasopo nimuzongere cyangwa bakamubwira ati ubutaha uzakoresha abantu nabo si ikintu cyoroshye kandi ngiye nabahaye umwanzuro bazabihe company nitakuzana imikono 600 uko mwabivuganye uhiteze ingano cyangwa uzishyure nyuma bwira company ngiye uzana imikono 300 nuyizana neka ikayakira nzakwishyura nzaguha isoko nicyo kikaba ariko kabisa ku muti kuko uratuma abantu utumye Gisenyi akiherera Musanze akabihimbira muri hoteli yaho kuba nta gishya tubonye ku bakandida no kuvuga ngo aba 2017 n'aba 2024 bivuze iki bivuze ko bafite experience bariya bazi uko babyujuje 2017 n'ubu niko babyujuje kandi umenye ngo ubundi bw'igishya ni Nahimana naguye ngo baturuka mu mashyaka bakorerwa n'ishyaka ryabohereje Nahimana rero uburyo yabigenje ubushize urumva afite experience ni nkaho ariwe kuko abahagaritswe bariya bataratu bose nabiyamaje ku giti cyabo muri make batatu bemewe uwo ku giti cye ni Mpayimana urabyumva so Mpayimana rero afite experience kandi nawe ibya byose ni umukozi wa leta buse minubumwe ntifite abakozi mu turere ubuse ministre minubumwe ahamagaye mu turere ati nyabureka ministeri yacu ifite umushaka kuba president mugerageze kwa simbizi ntabwo yabakura mu kazi ngo babijyemo ariko yabwiye ati aho mutaha mugerageze nta wafunga ibirungo ajye gusinyishiriza Mpayimana ari umukozi wa minubumwe ariko nibura umukozi wa minubumwe mu karere aziranye na Mpayimana yamusayidira sibyo se urumva muri bake uwatanze kandidatire ku giti cye ni umwe wemewe kandi na 2017 yariwe kabisa urumva kuba yego nyine ku mihanda baravuga ati hagarutse urutonde rumwe ariko inzira zishobora kuba zitarasaga inzira banyuzemo zishobora kuba zitari zimwe ntabwo zari zimwe cyane cyane ko na Diane Rwigara aganira n'itangazamakuru yavuze ko uyu mwaka gusinyisha byoroshye pari raporo n'ubundi nuko aba yatumye Huye na Gisagara ntari kubizera n'ubundi iyo bagerayo ntibagarukira Musambira ntabwo byari kuba wasanga batananarenze kuri Arsenal hano ku giti cy'inyuma nibo bamugize ariko ni ukureba nyine akongera akabigaho barabe barabundi barabandi cyakoze ni kandi niba yarabishyuye ntibabikore nawe ahubwo nawe yajya kureba ati aba bantu twagiranye amasezerano ko bashakira imikono ya Huye na Gisagara none dore ibyo banzaniye yabikora ya nibyo ngibyo rero president wa komisiyo y'igihugu y'amatora madame Oda Gasinzigwa yavuze ko nyuma y'itariki 30 n'ubundi zarangiye z'uko 5
nta bindi kuba kandida president nta kindi bakongeramo nta kindi kabisa ariko kuba député birashoboka eh kuba kandida president niho bidashoboka ko kugira ikintu utanga eh ya nibyo eh ubwo no kuvanga gahonda niyi ahonda niyi so ariko kuba député nabo hari misomo ntabwo nubwo kuba député bidashyushye kuba député naho hajemo nibyo twavugaga hajemo aba abikinira hajemo abikinira benshi kuko urumva mu harimo benshi harimo ariko nama ariko no mu mashyaka arimo abaho bagiye urutonde kuba député mbese kuba député inonde z'amashyaka haraho bagiye babona batabyujuje ariko FPR ngira ngo batabyujuje imanza babonyemo babiri cyangwa batatu muri bari batanze 80 ariko manza abemerewe barenga 77 gutyo hanyuma na Green Party arabo bagiye ariko babandi bo kugita cyabo ibaze abakandida babagore bari 200 ariko babyujuje ari 181 hari ngira 181 ari abandi mu rubyiruko ukabona mu rubyiruko 27 ariko ababyujuje ngira ngo hari ahantu bagenda kubona ko harimo abaje batafite harimo abantu benshi batabyujuje yego abadepite ni benshi we abadepite bari benshi cyane ni benshi cyane batarabyujuje ni benshi cyane yego vuga seti wa Zubi na bari mu batarabyujuje ni Samu na Gariseti ntabwo ari ku rutonde hapi ariwe twahaga amahirwe oya azabyuzuza benshi baba abatujuje nabo babaye benshi muri biriya ariko ikiza nuko bagaragaje ubushake parce que neke ikorera Kigali honyine niho bagomba kubizana rero nk'umuntu wibwo mwakava Rusizi vraiment ariko se ko nabonye ku badepute hari ikintu kinshi hari ikintu bahuriye hari benshi benshi bazanye icyemezo cyo kwa muganga kitemewe yes abagore twahuriye imbere ya neke bambwiraga ko babibabwiye baba babivanye mu mavuriro privé kubera gutinya wenda imirongo yo mu mavuriro ya leta abadokiteri bo muri leta bafite akazi kenshi kugira ngo n'umwanya w'ibyo bakajya ku mu privé icyo kirashoboka basabaga byemewe na muganga wa leta icyemezo gitanzwe na muganga wemewe ibyo rero n'uwa leta cyangwa umu privé nawe ubifitiye ububasha rero benshi bagendaga bakajya muri za clinique okay ubwo no kuvuga ngo ariko ubwo hari amahirwe kazanye cya leta n'ubundi yahita yemera nk'uyu ubukibura cyonyine kurabona hari nk'ubukibura cyonyine n'ibindi byose byose ari yego yego bashobora kumwongeraho ariko n'ubundi ni benshi abagore 181 se dushakamo 24 icyo kiza n'ubwo bwitabire cyakora bari ya mini n'ubwo bwitabire umva n'amashyaka yagiye atanga 80 ashaka kuzura inteko yose nuvuga ngo urutonde rwa 80 rutowe ubwo urubyiruko rwaburiramo abagore abafite ubumuga urumva rero ntabwo byagira byose aba harimo no kugira no kwankuraje aba ku ntonde z'amashyaka ni ukwankuraje abarwanashyaka n'abanyamuryango hanyuma abo ku giti cyabo nabo ni ukwima urwo bwoba ugatangira abatangiye babigerageza muri bafite za 30 byanze bikunze bazajya kugera 50 nk'iyi mfite bizaba byaraciyemo pfo kubitangira kare ariko nkanjye utarabigerageza ubwo byararangiye okay so rero mbere yuko nsoza reka maze nibutsa abantu ko Neo Travels igufasha cyane abantu bakeneye kujya hanze kwiga gukorera cyangwa se gutura muri umwe cyangwa ubundi Neo Travels iragufasha nta kindi rero bigusaba kujya hariya mu mujyi kuri Centenary cyangwa se ukabahamagara kuri 0 7 30 46 87 87 so rero 4 7 8 8 3 8 7 8 7 yego kuri Centenary House niho bakorera naho rwose ubundi ukagira icyo ubaza ushaka icyo ari cyo cyose so karegera rero mbere yuko nsoza hari icyo nshaka kukubaza kindi kijyanye na kuri bano bantu basinyiye abantu urabizi ko byemewe ko umuntu ashobora kwihindura kuri liste y'itora site aje kuzatorera yego ntabwo abantu bashobora kusinyira abantu barangiza bakihindura
ariko apfa kuba yiriho yarayiriho nyina mbere uko yihindura aja kwihindura nyuma ariko icyo gihe yabisinyaga ari kuri lista yako karera nyine ari kumva byo shobora kubica challenge yamaze kwihindura kandi yasinya ariko kandi karera byabajya guce neke ya checkinga ikabonera yamaze kwihindura bwa ikora inama nyanga nyine aho wihinduriye niho wakabaye uwo wasinye ya ako karashoboka kabisa karashoboka ariko ari kigine ari cyutapfa gusobanura nyine indangamuntu itagira nyiranye cyangwa itabaho ibyo birarenze birarenze aho abantu ari ucakarona cyo kirarenze tabaho itagize ni impimbano nyine ya